Wowe ndabona abantu bakwibazaho ngo unywa inzoga, ariko kunywa ntabwo ari icyaha. Kandi ndabona ufite ububasha n'impamyabumenyi ko ukora amasabune n'ibihumyo. Ntabwo yari azi ko ubizi, kuko nta n'uwabikubwiye. Byari ubuhanuzi, ni nabwo bwa mbere Byari twari ubuhanuzi. tuvuganye. Wavuganye nawe, arakwibwira neza, akubwira ko ari umwana wamunaniye, ariko ibyo by'umwana ntiwabireba, ahita umubwira ikibazo afite, ikibazo kigomba kumuzaho. Naramubwiye nti ufite ubushobozi bwo kujya wikorera, ugakora amasabune n'ibihumyo n'ibindi bintu n'amavuta. bikorera. Ndabona warabyigiye. Ati cyane, nibyo, ati narabyize. Insengero n'amafaranga arenda kuza, ariko ntageraho. Yaje kuyabona rero. Yari afite n'ibibazo by'amadeni cyane menshi cyane ya leta. Yego, banamugendaho bihagije. Arangije aza kumpamagara, ati reka nkubwire basobanurire, ati pasiteri ndamwemera, ati ugendana nawe hafi, mube hafi, ati kuko ati naramwemeye pe, ati ibyo yambwiriye izi saha, amafaranga narayabonye, ati nagiye kubona mbona ku karere bohereje message, ati ngeze muri SACCO, ati uwo urimo ubayoboye yanga kumpa amafaranga, ati ariko n'ubundi nsigaye ndavuga ngo aranyima amafaranga kubera iki? Kuko ngo ntibuzuzanyaga, yahoraga amurerega ngo ejo bundi ikibazo cye ngazakijyamo. Arangije ku karere baramubwira ati nta miziro ufite, genda guha amafaranga ku itegeko. Baranamuhamagara, baramubwira ati hereza uwo mugore amafaranga. Ubu izi saha rero yagiye no ku karere ariyamamaza rwose, yanyihoza anyereka n'amafoto uyu munsi none aho ngubu twari turi kumwe. Ati simpara, ariko ngiye gushaka ibyo kurya by'abana leta, ariko ati amafaranga narayabonye. Ndamubwira ni pasiteri yaje, umwe waguhanuriraga. Arangije arambwira ati oya, ati ntabwo naza ngo nsige abana baburaye, ati ariko ndagutumye ishimwe urimvugire. Rwose nanjye nzanywe n'ubutumwa bwe ambwiye none aho ubu tuvugana nibwo muvuyeho. Arambwira ati amafaranga narayabonye, akazi ndagakora, anyereka amafoto. Ubu arimo aranakora ibyo Iya, byose. arakora rwose, amafaranga Ayo masabune, narayabonye. ibyo biki byose. Yego. Bamuhaye amafaranga, arakora. Yego. Bamuhaye menshi, yishyura rya deni ryari rimumereye nabi, none ubu afite n'akazi karabonetse. Nimba yarishyuye ntabwo mbizi, ariko icyo yambwiye yuko amafaranga yayabonye nk'uko wabimubwiye, abona ubushobozi bwo gukora n'abandi bantu bari bafatanyije muri ubwo bushobozi bwabo. Kuko yambwiye ko byari bimaze igihe barabuze amafaranga, barayabimye. Yarayabonye rwose, arabikora, yagiye ku karere baramufotora, bagira ibiki, ubu izi saha Imana ari gukora yacu nta kibazo afite. ihambaye, wow. Yantumye rero, nagize ngo mbatumikire izo ntashyo ze rwose. Abo bantu bose rwose, Imana ishimwe kubwo ko yabahaye ihumure, yabahaye hafi cyane. Ijambo ry'Imana rero rirakora. Nanjye mujye musomera ubutumwa, mujye musomeza nuko mba mfite ibibazo, ariko sinananirwa kudasohoza ubutumwa nanjye bampaye bw'ibyo bubonetse mu rugo iwanjye. Bajye baza bagusange rwose.